Nirukanye roho mbizose sinangira umutima wanje sinangira umutima wanje nirukanye roho mbizose nirukanye roho mbizose zimbuza gusenga zimbuza gusenga nirukanye roho mbizose nirukanye roho mbizose zimbuza guhura nawe mu ijambo ryawe zimbuza guhura nawe mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo roho mbizose neve roho mbizose Kristo arabategetse Kristo arabategetse kubabatisi munahawe kubabatisi Ndabirukanye ndabirukanye muve mu mateka yanjye muve mu mateka yanjye mujye munsi y'umusara wa Yesu batiratsize mujye munsi y'umusara wa Yesu mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo kuko ububasha bwa Yesu Kristo kuko ububasha bwa Yesu Kristo nyobowe na Roho Mutagatifu nyobowe na Roho Mutagatifu ndahamya ko ndi umwana w'Imana ndahamya ko ndi umwana w'Imana Kristo akaba yarampaye ubwishingizi Kristo akaba yarampaye ubwishingizi niyo mpamvu niyo mpamvu imbere ya kiliziya imbere ya kiliziya muri ikoraniro ry'abavandimwe muri ikoraniro ry'abavandimwe wowe se kibi wowe se kibi unterereza indwara unterereza indwara unterereza ibitero unterereza ibitero unterereza inzozi mbi unterereza inzozi mbi Unega imitego ungerageza ungerageza umbuza amahirwe umbuza amahirwe wowe roho mbuneza ibibazo wowe roho mbuneza ibibazo wowe roho mbunangira umutima wowe roho mbunangira wowe roho mbiwubwoba wowe roho mbiwubwoba wowe roho mbiwibyago wowe roho mbiwibyago Yesu arakwirukanye Yesu arakwirukanye Yesu arakwirukanye nange ndakwirukanye mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu jya munsi y'umusara wa Yesu jya munsi y'umusara wa Yesu ntuzangaruke ukundi ntuzangaruke ukundi Kristo arakunesheje Kristo arakunesheje nange nibohoye ku migozi yawe nange nibohoye ku migozi yawe mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo ndahamya ko ndi umwana w'Imana ndahamya ko ndi umwana w'Imana ndahamya ko mfite izina rishya ndahamya kufite izina rishya bigashobora gusomwa n'undi muntu ku isi bigashobora gusomwa n'undi muntu ku isi kuko izina ryanjye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo kuko izina ryanjye ryanditse mu gitabo abamarayika bo mu ijuru bararizi abamarayika bo mu ijuru abatagatifu bararimpamagara abatagatifu bararimpamagara niyo mpamvu niyo mpamvu imbere ya kiliziya imbere ya kiliziya mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu nibohoye ku migozi yose y'icyaha nibohoye ku migozi yose y'icyaha ibyaha se kibi neza ibyaha se kibi neza ibyaha byose se kibi interereza ibyaha byose se kibi neza inyuze mu bantu inyuze mu bantu inyuze mu bitekerezo inyuze mu bitekerezo yinjiye mu byifuzo byanjye yinjiye mu byifuzo byanjye shiri imigozi yose y'icyaha shiri imigozi yose y'icyaha wowe roho mbi w'ikibi wowe roho mbi w'ikibi se kinyoma se kinyoma wowe roho mbi w'umwijima wowe roho mbi w'umwijima kugamaraso ya Yesu Kristo kugamaraso ya Yesu Kristo mpagaze munsi y'umusaraba mpagaze munsi y'umusaraba ayo maraso ya Yesu antonyangiyeho ayo maraso ya Yesu antonyangiyeho ayo maraso ya Yesu anshokeyeho ayo maraso ya Yesu anshokeyeho ampanaguye ibyaha byanjye ampanaguye ibyaha byanjye ngiriwe imbabazi ngiriwe imbabazi wowe se kibi wowe se kibi sinzongera kwemera ukuri kwawe sinzongera kwemera ukuri kwawe sinzongera kwemera ukuri kwawe sinzongera kwemera ukuri kwawe Shobora byose muri Kristo ntera imbaraga. Shobora byose muri Kristo ntera imbaraga. Imana ifiteho umugambi. Imana ifiteho umugambi. Kandi sibuye imigambi yari mfiteho yari yarasibwe nawe. Kandi sibuye imigambi yarasibwe nawe. Wowe se kibi. Wowe se kibi. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mpamuye ubwigenge bwanjye. Mpamuye ubwigenge bwanjye. Wowe se kibi. Wowe se kibi. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mwambuye ukwemera kwanjye mwambuye ukwemera kwanjye ndashaka kubaho mu ngabire ndashaka kubaho mu ngabire ndashaka kubaho mu bubasha bwa Yesu ndashaka kubaho mu bubasha bwa Yesu guhera none guhera none Kristo anyambitse imbaraga Kristo anyambitse imbaraga Kristo asendereje roho mutagatifu Kristo asendereje roho mutagatifu ndakwirukanye roho mbi w'intege nke ndakwirukanye roho mbi ndakwirukanye roho mbi w'ubwoba ndakwirukanye roho w'ubwoba ndakwirukanye roho mbi w'isoni ndakwirukanye roho w'isoni ndakwirukanye roho mbumbuza amahoro ndakwirukanye roho mbumbuza amahoro ndakwirukanye roho mbunterereza ibyifuzo bibi ndakwirukanye roho mbunterereza ibyifuzo ndakwirukanye roho mbunterereza umubano mubi ndakwirukanye roho mbunterereza umubano mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu wirukanye mu
wajya guntegeramo mwirukanye mu wajya guntegeramo inshuti zingusha mu cyaha inshuti zingusha mu cyaha ibyifuzo binganisha mu cyaha ibyifuzo binganisha mu cyaha ibitekerezo binganisha mu cyaha ibitekerezo binganisha mu cyaha boho ubwigenge bwanje boho ubwigenge bwanje iyo migozi yose yari imboshye iyo migozi yose yari imboshye iracitse mu izina rya Yesu iracitse mu izina rya Yesu Kristo asubije ubwigenge Kristo asubije ubwigenge Kristo asubije imbaraga Kristo ansubije imbaraga Kristo ngize umuhamya Kristo ngize umuhamya Kristo anyambitse imbaraga Kristo anyambitse imbaraga mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu kubwubasha bw'ijambo rye kubwubasha bw'ijambo rye kubwubasha bw'ijambo rye kubwubasha bw'ijambo rye kukwemera kwanjye kukwemera kwanjye kubw'imbaraga z'isengesho kubw'imbaraga z'isengesho kubw'amasengesho nsabirwa na Bikira Mariya kubw'amasengesho nsabirwa na Bikira Mariya wowe roho mbi wowe roho mbi winjiriye mu maraso yanjye winjiriye mu maraso yanjye wanyuze mu mihango by'imiryango yanjye wanyuze mu mihango by'imiryango yanjye wanyuze mu bihango mu bihango nakoreweho wanyuze mu bihango nakoreweho niba hari ibyo narenze niba hari ibyo narenze niba hari ibyo nariye niba hari ibyo nariye niba hari ibyo nakoze niba hari ibyo nakoze niba hari ibyo nakoresheje niba hari ibyo nakoresheje niba hari ibyo nambaye niba hari ibyo nambaye niba hari ibihango natongerewe niba hari ibihango natongerewe niba hari umubano nagiranye n'abarozi niba hari umubano nagiranye n'abarozi niba hari ibyo naterejwe n'abapfumu niba hari ibyo naterejwe n'abapfumu niba hari ibihango byinjiye mu miryango yanjye niba hari ibihango byinjiye mu miryango yanjye niba hari ibyaha byakozwe nabo mu muryango wanjye niba hari ibyaha byakozwe nabo mu muryango wanjye niba hari indwara zinkurikirana ziva mu miryango yanjye niba hari indwara zinkurikirana ziva mu miryango yanjye niba hari ingeso z'uruhererekane ziri mu muryango wanjye niba hari ingeso z'uruhererekane ziri mu muryango wanjye niba hari ibihango by'uruhererekane biri mu muryango wanjye niba hari ibihango by'uruhererekane biri mu muryango niba hari impfu zihora zidukurikirana ziri mu muryango wanjye niba hari impfu zihora zidukurikirana ziri mu muryango wanjye niba hari amahirwe make ahora atwokama bari mu muryango wanjye niba hari amahirwe make atwokama bari mu muryango wanjye niba hari ingeso z'uruhererekane ziri mu muryango wanjye niba hari ingeso z'uruhererekane ziri mu muryango wanjye mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo ndahamya ko ndi umwana w'Imana ndahamya ko ndi umwana w'Imana ubwa batisimu nahawe ubwa batisimu nahawe ubwa masakramentu nahawe ubwa masakramentu nahawe ubwa isakramentu rya batisimu ubwa isakramentu rya batisimu ubwa isakramentu ryo gukomezwa ubwa isakramentu ryo gukomezwa ubwa isakramentu ry'ukaristiya ubwa isakramentu ndahamya ko ndi umwana w'Imana ndahamya ko ndi umwana w'Imana sindi umucakara w'iby'amateka yanjye sindi umucakara w'iby'amateka yanjye sindi umucakara w'ibiva mu muryango wanjye sindi umucakara w'ibiva mu muryango wanjye niba hari aho sekibi yari yaramfungiraniye niba hari aho sekibi yari yaramfungiraniye niba hari ibyo sekibi yahoraga interereza niba hari aho sekibi yahoraga interereza niba hari roho mbi zahoraga zizenguruka mu mateka yanjye niba hari roho mbi zahoraga zizenguruka mu mateka yanjye niba hari roho mbi zakurikiranaga abana banjye niba hari roho zizakurikiranaga ubuzima bwanjye niba rero bizakurikiranaga ubuzima bwanjye mwebwe roho mbi mwese mwebwe roho mbi mwese mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mpagaze mu kwemera mpagaze mu kwemera mpagaze mu kwizera mpagaze mu kwizera ndahamya ubwigenge bwanjye ndahamya ubwigenge bwanjye imigozi wari waramboheshe sekibi imigozi wari waramboheshe sekibi irabohotse mu izina rya Yesu irabohotse mu izina rya Yesu ndakwirukanye roho mbi ndakwirukanye roho mbi va muri nje va muri nje iruhande rwanjye iruhande rwanjye va mu buzima bwanjye va mu buzima bwanjye va mu maraso yanjye va mu maraso yanjye va mu bitekerezo byanjye va mu bitekerezo byanjye va mu mwuka mpumeka va mu mwuka mpumeka va mu bushake bwanjye va mu bushake bwanjye sohoka sekibi sohoka sekibi Da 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 Da
Yesu tutaraba Yesu ngira cyumwe no ngo kuraba abantu b'Imana ngira kuraba tutaraba Yesu ngo kuraba tutaraba abantu ngira rya Yesu ngira rya Yesu ngira rya Yesu Amaraso ya Yesu kubwo ibikomere bya Yesu kubwo umusaraba wa Yesu kubwo gusiba kwe mu butayu kubwo ijambo rye kubwo isengesho rye muri Getsemani sekibi nawe roho mbi mu izina rya Yesu kubwo ubwigenge bwabo wabushije ubwigenge bwabo wabushije gusenga izina rya Yesu wowe sekibi wowe roho mbi wowe myuka mibi wowe ugenda ku nzoka ugenda ku bantu ukoresha ububasha bw'umwijima sohoka mu wagize iwawe sohoka mu byo wakoreyemo sohoka mu byo winjiriyemo imiryango yawe irafunzwe mu izina rya Yesu kubw'amaraso ya Yesu kubw'ibikomere bya Yesu wowe roho mbi wowe roho mbi rekura uwo mutima rekura uwo mutima w'umwana w'Imana va muri izo ngingo ze reva muri icyo gifu cye yamuraye maraye rekura uwo mugongo we va muri izo ngingo ze rekura ayo magufa ye wowe uterereza abantu indwara zidakira wowe uterereza abantu indwara zitabaho aka kanya n'umunota wawe wa nyuma aka kanya n'isaha yawe ya nyuma amaraso ya Yesu Kristo atwikiriye abari hano arimo arabatonyangiraho Yesu arimo arabababarira Yesu arimo arababohora Yesu arimo arabategeka mwebwe roho mbi roho mbi z'abasokuru wowe roho mbi wa nyabingi wowe roho mbi w'ibitega wowe roho mbi w'abazimu wowe roho mbi wo kubandwa wowe roho mbi w'imandwa wowe roho mbi w'abazimu wowe roho mbi w'abarangi wowe roho mbi z'ikuzimu wowe roho mbi zo ku isi wowe roho mbi zibuyera wowe roho mbi zizerera wowe roho mbi zo mu nyamaswa wero bizinjiriye mu bantu banyuranye wero bizinjiriye mu bantu banyuranye tukwambuye ubwigenge bw'abana b'Imana tukwambuye ubwigenge bw'abana b'Imana ibyo wari waragizeho ingwate byose turabibohoje ibyo wari warabambuye muri aka kanya barabishubijwe sekibitumuka sekibiva muri aba bantu sekibiva mu miryango y'abari hano sekibiva mu bantu bose sekibiva mu miryango yacu sekibiva mu miryango yacu sekibiva mu ngeso duteza sekibiva mu byo waduhangishijeho sekibiva mu byo uterereza abantu sekibiva mu byo uterereza abantu mu izina rya Yesu Kristo kubw'ingabire y'Imana kubw'amarayika Mikayire kubw'amasengesho ya Yosefu mutagatifu kubw'amasengesho y'umubyeyi Bikira Mariya n'ay'abamarayika barinzi bacu mu izina rya Yesu twirukanye roho mbi zinjiriye mu mateka yacu wowe roho mbi wo gutanya abantu wowe roho mbi baterereza iby'amoko wowe roho mbi baterereza iby'uturere wowe roho mbi y'urwangano wowe roho mbi y'inzika wowe roho mbi y'inzika wowe roho mbi utanya abantu wowe roho mbi utanya abantu wowe roho mbi
kwakira imbaraga za Roho Mutagatifu dusendereje ububasha buvuye mu ijuru tubihawe na Yesu Kristo dutsinze iby'umwanzi yari yaradutsinze dusubiranye ubwigenge bw'abana b'Imana turahamya urukundo rw'Imana turahamya ikuzo ry'Imana mu izina ryawe Yesu kubw'ingabire yawe kubw'impuhwe zawe ingabire zigiye gutangira kudukoreramo mukoroho mutagatifu agiye kwisanzura mu izina ryawe Yesu kubw'ububasha bwa Roho Mutagatifu turemera ko ntakinanira Imana turemera ko byose bishokera uwemera niyo mpamvu tubikubwiye nta bwoba ndakwemera Nyagasani ndakwizera Nyagasani mu izina ryawe Nyagasani ngiye gusimbuka inkike zihanitse ngiye kurengaho ntashoboraga kurenga ngiye gushobora ibyari byarananiye ngiye kugera ku byo nari narabujijwe kukurambohoye singira imfungwa singira umucakara umwana w'Imana nishingiwe kibyeyi n'umwana wawe Nyagasani subiranye ubwiza bwawe mpanaguye amashusho mabi yose nari mfite ku buzima bwanjye mpanaguye amagambo mabi yose yavugiwe ku buzima bwanjye mpanaguye ibyaha byose byari byarakurikiranye ubuzima bwanjye subiranye ukwizera Nyagasani ngiye kwizera Nyagasani imbere yanjye urahari inyuma yanjye urahari iburyo bwanjye urahari ibumoso bwanjye urahari hejuru yanjye urahari hasi yanjye urahari ubwishingizi bwawe mu izina ryawe Nyagasani tahi wanjye gera ahantu hose mu byanjye gera mu mafaranga yanjye gera mu kazi kanjye gera mu buzima bwanjye ba mu mwenda nambara ba mu mwuka mpumeka ba mu byo nkora byose injira mu mibanire yanjye n'abandi bahagati yanjye n'inshuti zanjye bahagati yanjye n'abantu bose muri aka kanya nakiriye roho wawe ugiye kunkoresha ugushaka kwawe nemeye gusenderezwa nemeye kuzura roho wawe mu izina rya Yesu Kristo kububasha bwa Yesu nakiriye roho mutagatifu mu izina rya Yesu ndekuye intimba yanjye ndekuye ubwoba bwanjye ndekuye agahinda kanjye ndekuye ibitekerezo bibi nahoranaga ndekuye gushidikanya nakiriye umugisha kuvu mfite umugisha w'ijuru kuvu mfite umugisha wa kiliziya kuvu mfite umugisha w'abavandimwe roho w'Imana manuka roho w'Imana manuka
mana manuka manuka roi mana manuka manuka roi mana manuka manuka iti maya chivone ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akijije ubumuga bwose bw'umubiri wanjye ndasingiza tubisubiremo twese ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akiza ubumuga bwose bw'umubiri wanjye ndasingiza amaraso y'Imana akiza ubumuga bwose bw'umubiri wanjye ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akijije ubumuga bwose bwa roho yanjye ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akijije ubumuga bwose ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akiza ubumuga bwose bw'umutima wanjye ndasingiza amaraso y'igiciro ya ntama w'Imana akiza ubumuga bwose bw'umutima wanjye ndangamiye amaraso ya ntama mu bushobozi bwayo bwo kunkiza ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana mu bushobozi bwayo bwo kunkiza ndangamiye amaraso ya ntama mu bushobozi bwayo bwo kuntagatifuza ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana mu bushobozi bwayo bwo kumvugurura ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana mu bushobozi bwayo bwo kumvugurura ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana mu bushobozi bwayo bwo kundinda ndangamiye amaraso ya ntama w'Imana mu bushobozi bwayo bwo kundinda ndasingiza amaraso ya Yesu ndasingiza amaraso ya Yesu atwikiriye icyaha cyanjye kandi akagikiza atwikiriye icyaha cyanjye kandi akagikiza ndasingiza amaraso ya Yesu ndasingiza amaraso ya Yesu abohora ku bucakara bwose abohora ku bucakara bwose ndasingiza amaraso ya Yesu ndasingiza amaraso ya Yesu afite imbaraga kurusha yanjye afite imbaraga kurusha yanjye ndasingiza amaraso ya Yesu ndasingiza amaraso ya Yesu ibishusho y'Imana amenye ibishusho y'Imana ndasingiza amaraso ya Yesu ndasingiza amaraso ya Yesu ahindurikire mwagishya ahindurikire mwagishya habikuzo amaraso ya Yesu Kristo habikuzo amaraso ya Yesu Kristo umbohoye ku bubasha bwa Sekibi umbohoye ku bubasha bwa Sekibi habikuzo amaraso ya Yesu Kristo habikuzo amaraso ya Yesu Kristo abanzi banjye sinza abanzi banjye habikuzo amaraso ya Yesu Kristo habikuzo amaraso ya Yesu Kristo ndinze ubushukanyi bwa Sekibi undinze ubushukanyi bwa Sekibi ikuzo maraso ya Yesu Kristo habikuzo maraso ya Yesu Kristo unyambitse ikanzu yera unyambitse ikanzu yera ngombe mu bukwe bwa ntama ngombe mu bukwe bwa ntama ikuzo maraso ya Yesu Kristo habikuzo maraso ya Yesu Kristo ahinduye byose bikaba bishya ahinduye byose bikaba bishya izina ritagatifu rya Yesu izina ritagatifu rya Yesu niribe mu bwenge bwanjye niwe mu bwenge bwanjye mukorere ikimenyetso cy'umusaraba ku ruhanga rwanyu izina ritagatifu rya Yesu niribe mu bwenge bwanjye izina ritagatifu rya Yesu niwe mu bwenge bwanjye izina ritagatifu rya Yesu niribe mu mutima wanjye izina ritagatifu rya Yesu niribe mu mutima wanjye izina ritagatifu rya Yesu niribe mu munwa wanjye izina ritagatifu rya Yesu niribe mu munwa wanjye nirimurikira umutima wanjye nirimurikira umutima wanjye isukura ibitekerezo byanjye isukura ibitekerezo byanjye ikomeze ubushake bwanjye ikomeze ubushake bwanjye nibe muri njye nibe muri njye imbere yanjye no mu mpande zanjye imbere yanjye no mu mpande zanjye mu magambo yanjye no mu bikorwa byanjye mu magambo yanjye no mu bikorwa byanjye izina ritagatifu rya Yesu izina ritagatifu rya Yesu ihagarika ibitero by'ikibi nihagarika ibitero by'ikibi nirindinde ibitekerezo bibi nirindinde ibitekerezo bibi nirindinde gucika intege nirindinde gucika intege niriba miringiro yanjye niriba miringiro yanjye kudahungabana kudahungabana n'imbaraga zanjye n'imbaraga zanjye kandi ribe n'icyemezo cyanjye kandi ribe n'icyemezo cyanjye mu izina ryawe Yesu Kristo mu izina ryawe Yesu Kristo kubw'impuhwe zawe kubw'impuhwe zawe kubw'amaraso yawe kubw'amaraso yawe kubw'umubiri wawe ukaristiya muri tabernakulo kubw'umubiri wawe ukaristiya muri tabernakulo kubwa
Roho Mutagatifu turwanaho kubwa Roho Mutagatifu turwanaho kubwa umubyeyi Bikira Mariya umuziranenge kubwa umubyeyi Bikira Mariya umuziranenge na malaika murinzi wanje na malaika murinzi wanje n'abazina banje batagatifu n'abazina banje batagatifu kubwa roho zabanje bitabye Imana kubwa roho zabanje bitabye Imana umugisha w'umubyeyi wacu Kiliziya umugisha w'umubyeyi wacu Kiliziya umugisha wa nyiri ubutungane Papa Francisco umugisha wa nyiri ubutungane Papa Francisco umugisha w'umwepiskopi wacu umugisha w'umwepiskopi wacu n'umutumanukireho n'umutumanukireho imigisha ya za misa zose imigisha ya za misa zose zasomwe uyu munsi zasomwe uyu munsi n'umutumanukireho n'umutumanukireho ibyiza byose bivuye ku Mana ibyiza byose bivuye ku Mana n'idusenderemo n'idusenderemo ubusima busendere bwa Roho Mutagatifu ubusima busendere bwa Roho Mutagatifu ishyaka ryo kogeza inkuru nziza ya Yesu Kristo ishyaka ryo kogeza inkuru nziza ya Yesu Kristo kumubera umuhamya kumubera umuhamya mwihangana kandi nkiyumanganya mwihangana kandi nkiyumanganya mubigerageza no mubabare mubigerageza no mubabare kubw'uku kubohorwa kubw'uku kubohorwa ibyago byose ibyago byose kubw'uku kurindwa n'ukurindwa no gutsinda no gutsinda no gukira mu mubiri no mu mutima no kuri roho no gukira mu mubiri no ku mutima no kuri roho ku izina ry'Imana Data ku izina ry'Imana Data wandemye wandemye na mwana wanshunguye na roho mutagatifu unagatifuza ububasha bw'Imana ndabwakiriye kuvubu guhera none nimugoroba nakire Yesu Kristo nk'umukiza n'umucunguzi wanjye nakire Yesu Kristo nk'umukiza n'umucunguzi wanjye Amen.